none harugagi mu byavuga navuze ko afite Range Rover mu kwe 2018 cyangwa 9 iyo nkuru yaranditswe ku kinyamakuru gihe ikibazo cyanjye cyabwiraga uwo twavuganaga namazaga ngo niba rwanira umurimo w'Imana yarakwiye kutunga Range Rover ataratunga inzu y'Imana naramubwiye nti wowe uri umupagani wakwemera ko hejuru y'urusengero hajya rogi nazo zandagaswi muri terime z'abantu ho ku mihanda nimureba akabari hariho icyapa cya mitsingi ntabwo ari Heineken because it's not class yagarutse gukorera he ko nta rusengero afite ariko ikitwa ngo impamvu mvuga nya ugira utya ngo n'ubugore cyugihagarike kuko intambara narwana ku bugore bwanjye impamo ya Mungu ikintu cyo kuvuga ngo haraza gutuma media zose za attack Skovi seriously ndagira ngo mbabwire uretse na wowe ndo rikoresha amagambo aremereye kuko yaravuze ngo yewe ndimo ndavuga uko numva ibintu wowe ni wumva aremereye please va mu nzira bafite intege bikora wanyanganiye gatose byusukaraka hasize icyumweru muvuga ncecetse cyane ko nawe ari mu nzira y'abasaba ubugingo ntabwo ari mu babutanga rugagi nzamuvugaho n'uyu munsi ninsanga hari abantu arimo kwinika mu kiyaga avuga ngo yababatije nzongera muvugeho mubaze ngo yabatizaga mu mazi afite umwanda cyangwa isuku ubwami bw'Imana si wowe ubutanga iki gihugu nkirimo atari we wakimpaye muri kuri isi ntinyi ibintu bitatu kandi nzavuga ibyo yakoze bibi n'ibyiza ariko ikitwa ngo impamvu mvuga nya ugira utya ngo ni ubugore cyugihagarike kuko intambara narwana ku bugore bwanjye rimwe na rimwe kuko bitugora kuba abanyamwuga cyangwa kuba abantu icya mbere mugomba kumenya ntabwo nje gutanga ibisobanuro ariko ndagira ngo mfashe abantu bafite ibibazo bibaza ku kiganiro mwumvishe mu kiganiro aho rugagi n'umunyamakuru ntibuka izina bakoranye icya mbere yabanje abeshya ikinyamakuru igihe ko ibyo navuze yabikuye mu kinyamakuru no uriya munyamakuru twaravuganye mubaza ku mupasiteri n'abapasiteri batandukanye hostingaga ababwira ngo leta y'u Rwanda yafunze insengero kubera Skovia watangiye avuga ko harimo abateka mutwe avuga ko harimo ibitagenda mpamagara nomero nari mbonye kuri yo YouTube ndamubwira nti ni byiza ko umuntu nazajya avuga runaka ujye umuhingira umubaza uti ibi yavuze nibyo ntanga urugero kuri rugagi reka iyi nshuro nyisubiremo rugagi nta rusengero afite mu Rwanda yabyemereye ikinyamakuru igihe ko zose zifunze nanjye niko nabivuze mu ruhango cyangwa muhanga kuvuga ko ntavuze akarere neza kuko sinari mu kiganiro ngo mbe nateguye naganiraga n'umuntu kuri telefone ararikodinga arajyana kuko yari yambwiye ngo kumvugaho n'uwo mupasiteri nawe utaramenywa bituma bazamura abantu babakurikira kuko umuntu ubonye ifoto yanjye n'izina aza kumva icyabaye umwana ndanamuga nti nta kibazo ariko ujye ugerageza mu byo ukora hatazazamo amakosa kuko nuzamuka ntacyo bizantwara ariko ntigeze ambwira ko ibyo urugero muhaye agiye kurikodinga kuko yaranambaje ati wabigenza ute ndanamubwira nti mu gihe hari umupasiteri uvuga ibi ntukange kubyumva ariko jya umubaza ibibazo bituma abasha gutanga ibisobanuro byuzuye nk'umunyamakuru ntabwo bizakubuza ko abantu bagukurikira gaya yarandikodinze aragenda araplaying ashyira rugagi nawe aza gukora comment inyamakuru byinshi biravuga mutuma gukora iki ko twagana nkamubwira nti urugero yego ndarumuha urusenge icyaka rurimo akabari none ho sanjaka yari conversation yo kuri phone nyanga kwaraganiraga wait moment ko wabujije abantu kuvuga bacecetse nawe yego umurange na none kuganaje njewe na nge naganiraga n'umuntu kuri telefone ntabwo nazaga kubisoma nk'usoma amakuru ku buryo mvuga itariki n'isaha ntimuhanga waza kuvuga ko ari mu ruhango beta icyo twita inkuru umurenge na senyori riba ryabayeho nta kibazo icyaka njyewe ndi umunyamakuru wait niba hano hari umunyamakuru inkuru ntabwo byari akarere inkuru yari ahantu n'ikihabera nana muri ya voice yanjye nanabwiye uwo mwana kuri telefone cyangwa umugabo sinzi uko angana usibye ko iyo ijwi ryumva wumva ari nka muto naramubwiye nti wowe uri umupagani wakwemera ko hejuru y'urusengero hajya rogi nazo zandagaswi muri terime z'abantu ho ku mihanda
ku ruhande akajya akabari. Nimureba akabari hariho icyapa cya Mitsing, ntabwo ari Heineken, because it's not class. Aho hantu we wahashyira urusengero. Bituma nuko ntabimubwiye ariko mwereka mbibabwire. Dr. Yusta na umisenateri niwe wayobora RGB. Abapasiteri bavuze bati ko muvuga mu isengero zirasakuza, utubari two ntidusakuza. Yabahaye urugero rwiza. Arabwira ati koko abakozi b'Imana mukwiye kugereranya standard zanyu kutubari. None harugagi mu byo avuga. Navuze ko afite Range Rover mu kwe 2018 cyangwa n'9. Iyo nkuru yaranditswe ku kinyamakuru gi. Ikibazo cyanjye cyabwiraga uwo twavugana gramatsaga ngo niba rwanira umurimo w'Imana yarakwiye kutunga Range Rover ataratunga inzu y'Imana. Bibiri ivuga ngo ni ihema ry'ibonaniro. Hari irya afite. Ndongera ndavuga ngo umushumba usiga intama zitatanya akagenda yitwa umushumba yasize insengero zose mu Rwanda ze zimaze gufungwa ajya muri Canada. Njyewe Scovia ni nk'ukuntu twavuga ngo mu Rwanda abantu bashonje abana banjye nk'abasiga nkavuga ngo leta izabagaburire muzampamagara izina muzita Scovia umubyeyi cyangwa nzitwa Gito. Naganiraga n'umuntu kuri telefoni mu buryo buri professional bw'umwuga ntabwo nari kuri radio ariko kuko yashatse yabisohoye ndimo ndamukotinga kuko yahisemo kubijya hanze. Ibyo muri Canada yarabisobanuye ariko Scovia yari yagiye gukora iki uwezo mutinga mike yawe yavuze yuko bari bamuhaye transfer buretse transfer nande transfer nande niba mwese muri hano nimukore research kuki yavuye muri Canada akagaruka mu Rwanda ninde wamuhaye transfer yagarutse gukorera heko nta rusengero afite yaraje akoresha igiterane igahanga icyo gihe bwo nari mu kiganiro ndavuga ngo insengero zose zafunze aje gukoresha igiterane baraturaga nababwira amaturo batoye igahanga yayajyanye bayakoresheje iki iyo kuvuga ngo kuri konta y'urusengero rwe ntago havaho amafaranga agera yose nta nubwo bindeba njyewe ndavuga sinjya mvuga umuntu person navuze rugagi nk'umuyobozi w'itorero itorero ririmo abaturage b'igihugu njyewe nkaba umunyamakuru uvugira muri icyo gihugu nubwo wenda mwavuze ngo namuhaye space yo gutuma abantu bamenya ko agaruka wi kuko nta muntu waruzi ko ari Kigali. Nubu nimuza kureba ibi murimo mureba ntimuzatungurwe nuko muri za Christmas ashaka gutegura konseri ari nacyo mbaza leta umuntu isengero mwafunze mugasanga tujuje ibisabwa asubira muri aka kazi ate online cyangwa handi kandi nabwo afite ibiva ku baturage bijya muri zona rimo ntitaye kari ubifata cyangwa undi. Yabwiye ikinyamakuru gihe ko amaze ejo bundi mu ruhango yabatisha abantu basaga 140 ingana yababatije atatagira itorero atemerewe gukora mu gihugu niba bibiliya ayemera nk'igitabo ntibavuga ngo tugandukire abatuyobora niba bamuhagaritse kuki yongiye agakora ikintu cyo kuvuga ngo araza gutuma media zose zatake Scovia seriously ndagira ngo mbabwire yaba abantuka yaba barimo kundwanira namwe mu mutuka mwese muri munarwana intambara y'ubusa am journalist azakora ikidakorwa uretse na wenda uri gukoresha amagambo aremereye kuko yaravuze ngo yewe ndimo ndavuga uko numva ibintu wewe niwumva aremereye please va mu nzira bafite intege bikora wanyanganiye gato ese byo usukareka sanja wimca mu ijambo ihangana please mbabarira ukabyarawe reka wait hasize icyumweru muvuga ncecetse Scovia umweru pasteri wawe mwabanaga muri Canada avuze icyumweru cecetse Class uwo uri kumbanga umuntu uri kumbanga ni umuntu bita Class na wize kose ari kunyihanganira ninjye kubaza Mutesi ujye unyihangana njye mubaze uri kumva njye ndi kumucanga oya ndi gushaka kubaza igihe kiri ngombwa Mutesi Scovia unyihanganira gatoya ndabizi ko peut-être utari buze kuza kumvikana nanjye ari kunyihanganire ndaza ndakureka uvuge pe urimo turaganira hano kandi si ngombwa ko twumvise ibyo ni byo ngombwa ibyo ni byo nemerewe niyo demokarasi none se Scovia umugabo bita Rugagi ariwe bishop urusengero bitangwa ni Redeemed Church rwitwaga now it's not taruhari okay. Yaratubwiye ngiye kukubwira amagambo yatubwiye Yego
nari mari tuganira nawe hari kwa Godfather turi kuri space iwe gye namaje nibibazo pete mwiri cyaze iyo space nubwo nayumvise uyitusubira ngo wembwire icyo wamubajije cyangwa gye namubajije bino bibazo ibazo bya mbere namaje noje afite gahunda rusengero cyangwa afite rusengero atugura ati twari dufite plan yo kubaka urusengero tujye gushaka ahantu ikibanza urumva noneho dufite igishushanyo mbonera cyo kuzubaka urusengero ubyumva ubuse ko kuzubaka ibintu bifite ishuri ry'incuke cyangwa cyangwa primaire cyangwa uri kumva primaire na gardien umuntu wese akaza ko afite urusengero nyine bafite urusengero nyine rwa Redeemed Church zubaka uri kumva muracyamwumva Sandra kera yego bari kumva aho manuka turamwumva neza cyane ya hanyuma bikaza kuba ngombwa ngo wowe nka Mutesi nk'umuprofesiyonel sibyo wagombaga urabizi kweri nakumvise ahubwo kugira ngo Sandra wari wacitse nagombaga kumwegera nk'ukuntu ujya usanga abandi bantu bose ushaka kubaza ibibazo ahubwo ukaza kuza kubishyira mu kinyamakuru hanze donke ukaza kuza nko kumwataka uwo tubwiye ko ari umunyamakuru mwaganiraga nawe ku ruhande akabiri kodinga akabimushyira bakabipaburishinga yego ndakumva pe sibyo ariko byasaga nk'aho kuko numvaga jyewe ibintu uriya munyamakuru yerekanaga yumvishaga abantu mubaze ngo ngwese iyo bibaye ngo mubaze ngwese biba birimo nk'aho uri kumutuma ibyo bintu bavugaho ikimute umva mbanze mubwire icya mbere ngewe sinshobora kwa Rugagi kuko nge nawe mu byo dukora hariyo icya kabiri ntabwo Rugagi ari we mvuze muri iki gihugu n'ikindi wakoze ibidakorwa kandi mu gitondo abantu bakaza gusanga atari byo ndasubira ku cyo inkomoko y'icyatumye mvugana n'uwo munyamakuru ntamenye izina rye nakuye numero kuri ntuza ye yavugaga ngo natumye bafunga insengero kuri jyewe I'm proud n'ibi byo navuze ku nsengero bidahwitse byaratumye bazifunga ndacyari umunyamakuru nishimira kuba we uko bimeze niba ariko byagenze niba koko bitarahuriranye cyangwa leta ikumva inkuruza y'umunyamakuru Scovi yagize neza icya kabiri kuba afite igishushanyo mbona cyangwa atagifite ntabwo nshaka kumenya ibyo nuko icyo nzi nta rusengero afite mu Rwanda nawe arabyemera kandi ibyo narabivuze kuba afite Range Rover muri Canada hakaba niyo mu Rwanda yasohotse mu kinyamakuru igihe tujuru yasubiyeho kuvugiraho ntabwo yigeze abwira umunyamakuru ngo amubwire ko hari Range Rover muri Canada n'iy'i Kigali yasohotse mu binyamakuru njyewe natanze urugero kuri Range Rover yabigura 500 sinshobora kumenya uko Range Rover igura ko ntabindagura nta nubwo ndabazi igiciro cyayo ko simbiteganya ariko yagura miliyoni imwe yagura ijana I don't care njye narabazaga ngo nk'umushumba hari ikindi kintu cyanangaje muri kiriya kiganiro yakoze yagiye mu rugo yambara umwenda abatambyi bambara nk'uko yiyita aza kuri televiziyo kuvuga ko ntashobora kubona ubugingo amushuwa ko ubugingo buhoraho niba Imana ibuti izabutanga nk'uko byateguwe Rugagi nta muntu ashobora kubuza kujyayo cyane ko nawe ari mu nzira y'abasaba ubugingo ntabwo ari mu babutanga icyo cyumvikane icyakabiri kuvuga ngo nabivuzeho nte Rugagi nzamuvugaho n'uyu munsi ninsanga hari abantu arimo kwinika mu kiyaga avuga ngo yababatije nzongera muvugeho mubaze ngo yabatizaga mu mazi afite umwanda cyangwa isuku mbaza RGB ngo muri he hari umuntu urimo kwinika abantu mu bizima kuko umuntu kuba kubatiza kujya ku mana ntabwo ari intama zijya kubagwa ubundi byagiye gupfa umunsi batwita intama ku buryo abantu batubwira ngo nimuze umvise ko asubiza umunyamakuru w'igihe amubaza ngo kuki bavuga ngo bashyire ubukene bwabo hano kuki atavuze ngo nimushyire ubutunzi bwanyu hano mububika hatagera ingese n'iki kugira ngo mutungishe uyu mukene maze Imana izabaha umugisha amafaranga akayitunga bashyiragamo amafaranga uretse wabonye video yose
narayibonye ndayizi nubwo atari je wayikase nayikozeho ko ariko urabizi ko hariwe yafashaga kuki yabanze mbere yo kumufasha kuki yabanje kubeshya bazana ubufasha ko ari ubukene tuhashyira kuki atavuze ati nimushyire amafaranga dufashe uyu mukene kuko gufasha umukene bitera umugisha ku gutanga biruta guhabwa kuki atari yo terime yakoreshaga agakoresha ngo dushyire ku umva umbwire rugagi bitewe n'amateka igihugu cy'u Rwanda rugagi yavukiye muri Zaire ntago azikinyarwanda cyakindi gitabo Mr. umugabo uri muri iki gihugu umugore uri muri iki gihugu wakoze uyu munsi akaba atarabasha kubakinza cumbikiramo abana be iyo batumye abavuga ari kumvikana araza cyangwa guma mu rugo myaka 30 ntihagira inzu yitwa ibonaniro ry'Imana kuba atarabikoze ku rubanza ariko kumukoraho comment nk'umuntu uri mu kibuga cyo kuvugwaho nzabivuga now up to munsi ntazi kuvuga kwanjye kuzahagarara cyangwa nzafata ikintu cyo kubihindura icyo ntazakora njyewe sikovi mu bigano byose nakoze sinje nshobora kuza ngo mvuge Chris nzana umugore nzana abana nzana umuturanyi nzane mu byarawe mvuga umuntu n'inshingano ze ibyo bintu birenze ntabwo njya ku ruhande ngo njye kuzana ibindi kuko byo ntabwo uretse no kuba umunyamakuru ntabwo ari umunyamwuga rero nyakubaha rugagi ubwami bw'Imana si wowe ubutanga iki gihugu nkirimo atari we wakimpaye muri kuri isi ntinyi ibintu bitatu ikindi cya gatatu ntinya cyo sinzi naho kiba ariyo mana ntinyi umubyeyi n'igihugu nibyo bintu bidasimbuka kuri nge ntibisimburwa n'ubundi mu Bwongereza niyo nafata icyemezo cyo kuguma aha mu Bwongereza naba nsa na ya mbwa yabwaguriwe mu kiraro ariko simbi inyana navukira mu Bwongereza nkabyara sinzaba umwongereza uko byagenda ndi Scovia mwene runaka mu Rwagasabo uko byagenda ibindi rero byose byumbwira abantu bambwiye bati ibya bindi byo mwavugaga ngo hari nk'umugabo watangiye hano numva wahahamutse ngo bashobora ngo urumva ngo imyuka mibi wa undi wavugaga ngo umuntu yamuvuzeho arapfa perezida niwe wabwiye babana ngo batinya kujya mu gisirikare ngo batazapfa ko nagongwa n'igare nyabugogo mva guhaha na paritse vewe witi nambuka umuhanda mva mu gasoko hanzwe kuvuga ko rubanda rugowe n'uwaje gukora ibidakorwa kansoreze kuri iki niba hari ufite icyambazambaza mu gihugu 39% ku ijana kiliziya yubatse amashuri n'amavuriro 20% yubatswe n'abaporoso 20% kandi gafitwe na ADPR abadivantiste gitwaza afite compassion nubwo atari ko yitwa sinzi uko bayita iyabo abana b'impfubyi nyone nubwo afite ibyo yakora tukabigaya ariko afite abagore b'abapfakazi ku misozi baramutse bafunga urusengero rwa Minyone na Minyone bakamufunga hari abantu barara mu mazu barira ngo kwitangira ry'ishuri rigeze turajya he Minyone adahari sibyo dufite abapasiteri bashobora kuba bafite ibyo badakora bidakwiye yewe mbavuga amazina ariko nibyo bakoze bikwiye nkayavuga mu mazina uwo niwe Scovi ubundi uza kubwira ko umuntu namuvugiye mu gikari mwibwisa kandi ntabimenye uzamubwira turabeshye Scovi yasinze inzoga ngo nzaba nasinze uwo sinjye ubundi uvuge mu mvuga isina irye ryose ntiryakikira isita rero mu gihe rugagi nonaho usibye abaza kuvuga ibyo yabakoreye bibi sinshaka kubimenya ubu nta nubwo nshoje kuvuga kuri rugagi kuko rugagi nonaha mu gihugu nta nshingano afite izo arizo zose ni umuturage nk'abandi bose ntabwo nzongera kumuvugaho nakora igiterane amenye ko mikoro yanjye na kamera bigiye kwaka naba ari mu rugo atetse sinzanahaca ngo menye ko ari we ariko igihe cyose afite icyo akora gituma rubanda rumuyoboka nzamuvuga kandi nzavuga ibyo yakoze bibi n'ibyiza sibyo ko ibyiza bya rugagi ntabyo nzi ndi mu bantu bamaganye uretse na rugagi n'abandi uyu munsi RGB nayo isinziriye na Minaroc ni gute kwa muganga kwita abapagani iyo bagiye kuvura umuntu bashyiraho rido n'uwamuherekeje bakawubwa mu bwa batisohoka keretse iyo habaye impamvu isaba ariko pasiteri yajya gukura abazimu muri Scovia agazana kamera agacana akanshyira ku gasozi ninde wabwiye ko abakristo batagira ibanga ry'abarwayi ba ko nabyo ari ubupagani mu bundi ko Yesu yakijije umuntu akamuga ngo kandi ntugire uwo ubwira ibi ariko umugabo akanga akajya kubivuga ati ntiwangira neza ngo nceceke none aba batumaho za kamera yabwiye umunyamakuru w'igihe ngo igituma mu ruhango yakoraga ibitangaza ntibabimenye ngo twari tukiri abakene tugeze i Kigali tugura kamera twabonye abagore baturufuzi watesheje agaciro ababyeyi bacu bakuru bacu
dufite abakobwa hano tatimuka gusaba kuko uzi ngo abazimu bajye bamutera twamonye kuri televiziyo yawe ibintu nabwo biri professional nubwo uvuga ko ari twe tutari ariko ikitwa ngo impamvu mvuga nya ugira utya ngo ni ubugore cyugihagarike kuko intambara narwana ku bugore bwanje impamo ya mungu Wawe, uzawono, ujimu
busa gusa no gori bisi byose no busa yagomare gikubitunga ari mukari busu ngingo bawe itamo Yesu wikore rumusaraba wawe uzabono ngingo biteka itamo Yesu wikore rumusaraba wawe uzabono ngingo biteka itamo Yesu wikore rumusaraba wawe uzabono ngingo biteka itamo Yesu